Ntukantuke. Indaya mbaye. Imana ishimwe, dore n'umuyobozi arahageze, niwe uri bugikemure kino kibazo. Karibu umuyobozi. Niko nimubwire ikibazo kiri hano. Ntibakubwire nye. Tubwire njye n'uyu nguyu, ninde uzazungura imitungo y'aho ngaho? So ninde uri hano? None se muyobozi, waje kubaza gukemura ikibazo cy'imiryango cyangwa waje kubaza ikibazo cya se w'umwana? Ugize ngo? Kemura ikibazo twaguhamagariye, dore ko mugenzwa na twinshi. Uyu mugore wawe ko ari inshinzi we? Inshinzi ni bene wanyu. Nanjye niko mutunze. Kandi aka kantu navuze ko gashira inzu. Akantu niwe wawe, ndagukurikiza nyoko, ntuzane amagambo ahangaha, nta soni. Nyamara uyu mwana aravuga ukuri. Ahubwo njye ndumva mwese mwasohoka, wowe n'umugore wawe mukava muri ino nzu, maze umwana agasigara muri ino nzu wenyine. Ndumva uruciye. Nimba icyakuzanye kikunaniye, hari ubuyobozi busumba ubundi. Ugize ngo? Turumvikana. Ariko ubundi madamu Karori, kumbwira ngo kubyara byarananiye, none ubonye ko nabyaye, ikibazo kibaye kihe? Okay, none uretse ibyangombwa tubihe uyu mwana, ngiye kurara muri stade ndabimenyereye. Yola, akira mwana wanjye, n'ubundi by'isi ni ubusa. Nibaza ko nataye igihe cy'ubusa ngewe ahangaha. Uragitsinze. Iyo ayikwaka. Oya, twabigendamo neza, twamaze twumvikana. Aho. Hanyuma rero turi kumwe na Chris Kiri. Byaje gute kugira ngo wisange ukina comedy? Ngewe comedy nazitangiye uyu mwaka, ariko ndakeka nabanje guhura nawe last year nyine tu, nko mu kwa gatandatu gutyo, nibwo twahuye na mujwe nawe n'inshuti yanjye nyine, niyo ya mbere yahuye nawe, ubwo tuba tumenyanye gutyo. Mwana yake umusaza nyine namwandikiraga nyine, namubwira ati, yarambwiye ngo gusa ko nahuye na byakunuka maniga, ndamubwira ati se wambaye nambaze, mwandikiye nyine, ewana umusaza yandiye sine, wallahi yandiye sine, ariko nyuma nyine byaje kugenda neza nawe, ndakeka ubu ngubu tubanye neza nyine. Yeah. Ubu ngubu Ikintu gikunda cyane nyine, ariko ikintu nakubwira ni uko byakunuka comedy ahantu igeze kugera kuri ino saha, ibintu irarimbanyije kabisa. Uvuze kuki? Reka tuhite tunaganira na Kiri. Byakunuka comedy ugitangira kuyikina, ni iki cyagutunguye? Utangiye kwamamara, message ni nyinshi muri telefone yawe, ni iki cyagutunguye utangiye kubaho icyamamare? Ntabwo navuga ko nageze ahantu nshaka kugera. Urashaka kugera he? Man, kure hejuru cyane kabisa. Nawe ubwo kure ni he? Ubwo banza ari mu ijuru. Utanamubwiye ko natumye kuri wese ikibwami murajya no mu bakire, ariko mujye muvugisha ukuri. Wamunywesheje whisky bwa mbere? Eh. Okay nyine. Banza umushimire ngo yakunywesheje whisky bwa mbere. Ndebye ahantu byakunuka igeze, yamwikinamo bwa mbere, bwari ubwa kabiri ngiye gukinana na byakunuka, ya ntabwo byantunguye cyane, ahubwo ikintu cyanshimishije ni uko nyine ni ubwa mbere nyine, ni nk'ubwa mbere nkoze igikorwa cya mbere nyine kuri njyewe nyine tu. Ni nk'aho ari igikorwa cya mbere muri ino industry nari nkoze. Ese nk'iryo rinete uba wariguze nk'amafaranga angahe? Ntabwo wakenera na byakunuka ngo wambare utwa make. Man, izi rinete nyine zirahenda tu, ngiye kukubwira amafaranga nyine watungurwa. Nakumirwa. Wakumirwa byatari. Jyewe se sha, nta ndaya ndagura, urumva? Ariko Ariko nta n'umusitari ugura indaya. Bigenda bite? Hmm? Oya, wivuga ngo ziriza. Mubwiye hari ukuntu buriya wasanga abizi mubaye ukatubwira. Niko bigenda bite? Ntabwo ngiye kuvuga kuri ibyo ngibyo. Oya, ibyo nibyo turiho. Aya ngaha ntabwo naba nkusubije, nawe mvuze nyine mu cyimbo cyawe. Ngiye kuri njyewe, njye ntabwo nagura indaya tu, reka nta Ntabwo nubwo yakugura. Oya, nta nubwo ikintu cyitwa indaya nyine twahuza gutya. Ese ubundi indaya ni iki, Kiri? Indaya ni umukobwa wicuruza. Indaya ni umukobwa wicuruza. Ah, none se nta mukobwa Man, mukobwa muraryamana ngo umuhe n'igihumbi? Nta muhungu w'indaya ubaho, man. Yitwa inyi indangazi. Oya, umuhungu aba, oya, umuhungu buriya habaho abakobwa b'indaya, sibyo? Buriya umuhungu se mwite mayibo. Oya nyine, umuhungu nyine wataye umuco nyine tu, ukuntu nyine, ariko ubwo uwo muhungu wataye umuco nyine ni wa wundi ujya mu ndaya, sibyo? Yego, indaya ntabwo nyine zigurwa n'abagabo cyangwa abahungu. Ntabwo rero wari wabona umuhungu, indaya y'umuhungu yagiye ku muhanda ikajya nyine kwicuruza se? Ntabwo bibaho. Hanyuma rero byakuntu ngo bigenda bite? Reka duhere kuri Chris. Tubwire Chris, ni iki wabwira Abanyarwanda, ni iki kiri ku mutima, hanyuma tugana ku musozo. Ya, nahera kuri feedback mbona. Ndabashimira inshuti zanjye, cyane cyane umuryango wanjye, baranshyigikiye cyane. Yaba bose, yaba mfite ababyeyi, mfite barumuna banjye, iyo bumvishe ngo hari ikintu cyanjye cya.